ngiye kugaruka kugira ngo tuberekane none ine ndirimbo yindi mwagiye mudusaba mu ndirimbo nyinshi mwagiye mudusaba harimo indirimbo tugiye kuberekana none iyo mwadusabye ko twabere indirimbo yitwa ibitekerezo ni ya Makanyaga Abdur hagari indirimbo ya nyengewe ni indirimbo ya Makanyaga Abdur ariko noneho ikoreshwa henshi abantu benshi baranayikunda niyo mpamvu batwandikiye kubwinshi bavuga bati twereke uburyo twacuranga iyo ndirimbo ibitekerezo so ibitekerezo rero ngiye kubanza nyicuranga ariko tumenye ngo iyo ndirimbo imanota yahe ni so majeur ikaza muri si mineur bare ikagaruka muri do ikaza no muri re do yinire yini so si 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 mineur bare bayifata burya hanyuma do na re ibitekerezo birihuta cyane biganumba ibyishimo byinshi biransaze cyane aro tuyicuranga gute mu bunyamanza tumaje kwicurangamo ku bantu wenda batasobanukiwe mbabwire ko dufata abari nota rya sor sor majeur sor majeur yo muri accord simple muri bwa buzu butatu n'umundi n'ubwo tuyo dufashe sor murabizi ni umugozi wa gatandatu mukazu wa gatatu umugozi wa gatanu mukazu ka kabiri n'umugozi wa mbere mukazu ka gatatu iyo mvuga akazu ka gatatu zino kaze ni rimwe kabiri gatatu rero angaho ufashe mu mugozi wa gata waga mugozi wa gatandatu ufata mu kazu ka gatatu ukagaruka hano ku mugozi wa gatanu mu kazu ka kabiri hanyuma umugozi wa mbere y'uyu ya mina babwiye twa Michantole ukayifatisha gatugi gato mu kazu ka gatatu ukayifata gutya uvuga ngo ni sor majeur ariko iri 6e degré uvuga ngo iri ku rwego rwa gatandatu bisaba kugomba kufasha imigozi yose ko yakabaye waiva ugahita ujya kuri si mineur bare tuyifata gutya hari na si mineur dufata tujya ariko noneho hano turimo turakoresha si mineur bare tufatira nyina ahangaha ubufasha umugozi wa gatanu kufata mu kazu ka kabiri hanyuma urutoki rundi rukaza rugafata uyu mugozi wa kane gutya aka gato kagafata umugozi wa gatatu mu kazu rimwe kabiri gatatu rimwe kabiri gatatu kane mu kazu ka kane izi ntoki zifata imigozi iri mu kazu ka kane ni umugozi ufata kuri mu kazu ka kane rimwe kabiri gatatu ufata ufashe gutya izi ntoki uraza ugafata ahangaha iyi ngiyi nuvuga ngo yaba ari fa dièse kuko iyi ngiyi ni fa dièse ufashemo gutya hano iyi ngiyi nayo ikaba ari si iyi nyirizina nuvuga ngo izi ntoki ebyiri zikaza zigafata rumwe rugafata umugozi wa kane mu kazu ka kane urundi rugafata umugozi wa gatatu nako mu kazu ka kane icyarimwe gutya uru nguru nabwiye ko rwafashe umugozi wa gatanu kazu ka kabiri si nyine nyirizina hanyuma akarutoki rusigaye rukaza rugafata mu kazu ka gatatu ariko umugozi wa kabiri uyu nguru so urumva ni gutya bafata si mineur aba ari si mineur bari hanyuma umugozi wa mbere kugira ngo tuzajye ukomeza nawo kugira ngo utazamo uvuga ngo ufatwa na kano gatoki k'inyuma ufungisha kano gatoki k'inyuma kangaka gatoki gafata umugozi wa gatanu n'umugozi yaragafata n'umugozi wa mbere mu kazu ka kabiri gutya ni nk'uko ushobora kwifata wanayifata na gutya si ushobora no kwifata gutya si mineur wayifata na gutya si mineur bare
ariko noneho simneri bare kugira ngo ibe yuzuye neza abari bare kubara ufata ubafashe gutya utabishatse gushyira kano gatoki ushobora no kwifata gutya yuvero muri so majeur bitugaruka muri simineri simineri bare wavuga tugaruka muri do majeur ugahita wongeruka kajya muri re nayo ni majeur ugagaruka muri so hanyuma muri refrere witwara vango ukubisa ni so so la si do so la si kandina vango ukubita vide so la umugozi wa gatano la si do so la si kandina menyene sayukwa iyo niyo bita ngo ni passing code mu cyongereza rwa no tucamo mbere yo kujya mu yindi so la si do kandina menyene sayukwa ndabyukuri ukongera ukagaruka muri ya so ukabikora kabiri nzamuhoza ngo tugende nakore nzamuhoza wafunga umutima ukagaruka no kuri so hari so urabona ko ni ibintu ntago ari amanota agoye cyane wakoze imyitozo ibingibi nyine wabikora nta kibazo ntabwo ntabwo ari ibintu nyine ubona ko ari ibintu bigoye ni so sanswe twajya tuyibona no muri video za mbere ariko hakazamo si hakazamo do majeur hakazamo na re majeur so twongere tubibutse ko harimo n'abantu bagiye banyandikira bambwira ngo izo note nta kuntu wenda wajya uzitubwira no mu cyongereza kuko urumva tuvuze so so niyo tuyita g niyo yitwa g mu cyongereza g jinyo za imbere bandika mu buryo bwaga g hanyuma tukagaruka kuri do do niyo si nyine si uzayibona si mu cyongereza bavuga ngo niyo ni bandika mu buryo bwaca si si akaba ari do re akaba ari di hanyuma si nono ni b yo bita b akaba ni b minor niko bahita nyine mu cyongereza nduvuga ni si minor ariko mu cyongereza bakaba niyo bita ngo ni b minor nduvuga ngo ni g ariyo sol ni B minor ariyo C minor hanyuma akaba C iyi ni C ariko C C major cyangwa se do majeur hanyuma tugahita tugaruka muri re re niyo bita D mu cyongereza re majeur re majeur niyo bita D major mu cyongereza so numva ku bantu bajya bavuga bati rwose ujye udufasha n'ayo manota wenda ugiye tubwira mu cyongereza kugira ngo ujye udufasha kuko hari umuntu ubwira uburyo bwa wambwira ngo G cyangwa wavuga ngo sor ntahita nyine yumva vuba vuba wenda bitewe n'ururimi akoresha cyangwa n'uburyo agiye yigamo ibintu so so rero niyo g c minor niyo b minor hanyuma do niyo c major kuko ni do majeur na re majeur cyangwa se d major so nuko nguko izo note tuzishyize muri izo nimi zombi kugira ngo buri muntu wese yisangemo nuko mwagiye mubidusaba so numva ari ibyo ngibyo turabashimiye kongera tubabwire ko mwakanda subscribe ku batari bayikanda mugakanda kuri like ariko cyane cyane na comment tuba tuzikeneye kugira ngo tumenye niki tuzakurikizaho niyo ndirimba abantu benshi bifuza ko twabereka uburyo ishobora kuba yacurangwa rero byajya biba byiza cyane mugiye mukora na comment mukatubwira niba ari byiza niba twakomeza tukaba twakomeza niba ari cyo twahindura tukagihindura niba ari cyo twakongeramo tukabyongeramo niba ari indirimbo nanone muvuga muti twereke niyi runaka indirimbo yitwa gutya kuntu nabwo twayicuranga kugira ngo tujye tugendana twese ariko tugenda mu byifuzo byanyu so murakoze rero turabashimiye cyane twongere tubabwire ko iyi mwarimu ukurikiye ni ne Emma Guitar TV hanyuma ubundi tubabwira ko no mugihe wenda mwashaka kugira ngo muduhamagare tube twaza no mu rugo tukaba twabigishirizayo tube twaza gususurisa ibirori byanyu mwajya muhamagara kuri 0783 482 4710 aho hantu muduhamagaye mwatubona cyangwa se mukatwandikira no kuri WhatsApp ni 0782 8242 4711 so turabashimiye rero kandi mukomeze mwitabire ku bwinshi kubera ko turi hano ku bwanyu murakoze cyane.